Reka nongere mbahe ikaze mwese rero turi kumwe muri CMC. Amazina yanjye Senga Jean Bosco BOS Kiazo Se Boskizo ke papa mtoso ufata ku mavuta agasimbonyo muri special spando parfois avec ses oignons blanche. Hanyuma nawe mugenzi wanjye wowe witwa nde? Nitwa Imfura Desani. Iwanyu uri imfura? Ngewe imfura mu rugo, yego. Ni iryo zina ryaturutse imfura? Niho ryaturutse. Imfura Desani, ikaze mu kiganiro. Urakoze Boskizo. Shyiraho akantu numve ko ijwi rimeze neza nk'iri ryanjye. Hari impamvu ituma mvuga ibi, nuko umukunzi wanjye anyitaho. Yes, Desani rero uheruka hano ubwo wanzaniraga indirimbo yitwa Umutima wawe. Yes, yitwa Umutima wawe. Hanyuma uyu munsi rero bihagaze bite? Uyu munsi nabasuye nanone, mbazaniye indirimbo nshya nk'uko nari nabibasezeranyije abakunzi banjye. Indirimbo yanjye yitwa Nahita Nsara. Nahita Nsara. Yeah. Wahita usara bigenze bite? Umuntu agutwaye zino rinete wahita usara. Icyo nashaka kuvuga, hari ukuntu uba ukundana n'umuntu wenda wasanga wenda ibyo uko umukunda watareka gukunda bikaba byagutera ikibazo, ukaba byakuviramo kuba wasara, bibaho mu rukundo. Nicyo nashatse kumininga. Bishyireho noneho mu magambo cyangwa se mu njyana ya Nahita Nsara twumve neza. Mu kuyiririmba? Kuyiririmba ya. Okay. Iravuga ngo hari impamvu ituma mvuga ibi, nuko umukunzi wanjye anyitaho, iyo umbwiye utuje yuko unkunda birandenga. Oh, urukundo dufitanye ntirushira kandi niko ruzahora, uko byasa kose mpora nshaka impamvu yatuma tugumana, uko byasa kose mpora nshaka impamvu yatuma tugumana. Niba ibyo unyereka atari byo biri mu mutima wambeshya, kuko ukuri kwawe kwambabaza iyo, kuko nahita nsara iyo, nahita nsara iyo. Ko nahita nsara. Yes. Warakoze cyane Desani. Rero indirimbo Nahita Nsara yatunganyijwe Indirimbo yatunganyijwe, audio yatunganyijwe na Junior, video itunganywa na Jadox D, producer wanjye nkuko musanzwe mubizi. Hanyuma rero nyuma y'uko ukoze comeback ugahita ukora indirimbo yawe iri aho uheruka kunzanira Umutima wawe, uyu munsi ukaba unzaniye iyitwa Nahita Nsara. Nyuma y'izi projet ebyiri dutegereje iki kuri Desani? Ubu ngubu abakunzi banjye nawe basezeranyije ko ntazongera kwicara, ntabwo azajya acamo ukwezi nabaye indirimbo. Iyi ngiyi yatinzemo gatoya ho nk'ukwezi kumwe, kubera yuko yari ikinatunganywa neza kugira ngo tubahe ibintu byiza bakeneye biri no ku isoko. Ni ukuvuga ngo bitegura indirimbo nyinshi zitandukanye, amakolabo atandukanye n'abahanzi bakomeye mu gihugu. Yes, Desani rero indirimbo ye nziza cyane ngiye kukwereka ni indirimbo yitwa Nahita Nsara. Ariko mbere yuko Desani murekura, murabizi ko iyo umuhanzi yansuye ngira gutya nkamubaza n'akabazo kugira ngo twumve ukuntu azi kuririmba no kuntu azi gushira abantu bari kumamagara ndi mu kazi. Desani ni ikibazo gikomeye, kugira ngo twumve niba uko azi kuririmba ari nako abasha no gukoresha ubwenge bwo hanze ku rugero rumwe. Desani, uriteguye nkubaze ikibazo? Mbaza nta kibazo. Ni ikibazo gisanzwe kidafite aho gihuriye n'ubuhanzi bwawe. Nta kibazo. Aha, mu minsi ishize mu Rwanda haherutse gutorwa Nyampinga w'u Rwanda 2018. Mbwira ibisonga bibiri bimwongereje. Ibisonga bibiri hari Natasha, niwe nibuka cyane ko ni nawe nafanaga na niba ari Irebe. Wari witeguye ko ngiye kukubaza se ngo umbwire Miss uwo ari we? Miss? Oya wowe si mukubaza, abantu bose baramuzi. Ariko se harya yitwa nde iri Nyarwanda rye? Iri Nyarwanda rya Miss? Yitwa Iradukunda. Yes, hanyuma Desani, hanyuma mbere yuko rero nkurekura noneho abantu badukurikiye by'umwihariko n'abafana bawe, gira ijambo bagezaho. Ijambo nababwira, ndabakunda cyane, mbahoza ku mutima nk'uko babikora, kandi bakomeze bansapotinge nk'uko basanzwe babikora, dukomeze dufatikanye. Uwashaka kugira ikindi kintu ambwira cyangwa se icyo anyifuriza, Yaca ku mbuga zanjye: Instagram Imfura The Sun, Facebook Imfura The Sun, Twitter Imfura The Sun, akangira inama n'uburyo ki nakora ibintu byanjye kugira ngo bikomeze gutera imbere cyane. Arakoze cyane rero Imfura The Sun. Hanyuma njyewe Nsenga Jean Bosco Bio Iskiazo Se Boskizo ke papa mitoso gasitu mbonye omelette spéciale suspendue au plafond avec son oignon blanche. Turacyari muri CMC, ni buri munsi kuwa mbere kugeza kuwa gatandatu, isaha ya saa 10 kugeza saa 11, tuba turi kumwe. Ushobora gukurikirana ama interview twagiye tugirana n'ibyamamare bigiye bitandukanye uciye kuri YouTube channel yanjye yitwa Fata ku Mavuta. Ushobora no gusoma ikinyamakuru cyitwa wa eshatu akadomo fata ku mavuta akadomo rwa, aho hose ntushobora.